Nafashe telefoni, ntelefona Perezida w'u Burundi Ndayishimiye, ndamubaza ingabo zari ziri mu East African Community Forces muri Eastern Congo, ko bazirukanye, Uburundi bugasigara, hakaba harimo kuza iza SADC, Uburundi bwagiye muri SADC? Ati: "Oya." Mwasigayeyo se kubera ko gusa muri inshuti za Kongo, mushaka kuyishyigikira mu byo ari byo byose bakora? Avuga ko nyine Kongo yabibasabye, ari inshuti n'iki. Ndongera ndamubaza nti: "Se ko ndeba hari izindi ngabo ziyongera nyinshi zijyayo, kandi zijya mu majyaruguru yacu, mu majyaruguru yacu Abarundi?" Ubwo yarabanje arambwira ngo bafite ibibazo bikomoka muri Kongo by'umutekano wabo, avuga ko biri mu majyepfo hariya za Uvira n'ahandi hose aho ngaho na za Minembwe, ngo niyo mpamvu bagiye muri Kongo. Nubwo ese Minembwe, Uvira ko iri mu majyepfo, mu majyaruguru murajya gukora iki? Za Goma, za Rutshuru murajyanwe n'iki? Arambwira ngo: "Ninde wakubwiye ko turi dufite ingabo aho ngaho?" Ndamubwira nti: "Hari ababimbwiye." Nti: "Ariko nanjye nabyemeye kuko bampaye ibimenyetso, ariko ntabwo nari kubyemera burundu ntabanje kukubaza wowe ubwawe ngo numve icyo umbwira." Ati: "Oya," barakubeshye, tubakubwiye yarakubeshye. Ati: "Nta ngabo zacu ziri aho ngaho uvuga mu majyaruguru yanyu." Ndamubwira nti: "Ni byiza rwose, ubwo wowe muyobozi w'igihugu cyawe ubinyibwiriye, ubwo ndabyemeye ko mutariyo." Ntabwo hashize kabiri, ndetse benshi bafatirwayo mu mirwano. Hanyuma hakurikiraho inama z'abayobozi bacu mu Rwanda, mu Burundi, kuganira icyo kibazo. Abandi bagashaka guhakana, abandi bakabereka bati: "Se noneho mwihakanye n'abasirikare banyu, ntimukibashaka? Tukaba tugira ngo ahubwo turebe uko twavugana n'ababafite hakurya hariya, bababahe mu batware, naho nabo mwabahebye, ntimubashaka kubera ko bafatiwe aho mwahakanye mutari." Byaho biguma ari urujya n'uruza. Ibyo byose rero, hanyuma niba mwibuka ahantu za Walikale, hari imirwano yahabereye, ndetse abantu in fact aba badufashije kugera kuri aya masezerano baradusaba ngo dukoreshe ubushobozi bwacu, dusabe bariya bari bagiye za Walikale n'iki bahave, noneho bahereho bashaka uburyo bwo kumvikanisha abantu, ngo twinginga aba bahafashe barwana hariya hakurya AFC M23, barahava basubira inyuma. Bakimara kuhava batya, ingabo z'Abanyekongo ziraza, zirahinjira, zirahafata. So tukabwira izi nshuti zacu badusabaga ngo tugire intervention, twabwira tuti: "Ubu muzongera kutubwira ngo dufashe tubikore kandi haba ibintu nk'ibi ngibi bijyaho nanone urujya n'uruza?" Baguma babiganira bati: "Tuzabwira bariya." Tukavuga, ariko barahera aha barakomeza barwana n'abo twabwiye ngo basubire inyuma. Ibyo. Byabuze uko birangira, biba uko byahindutse nyine gutyo. None n'uyu munsi rero, kuba ibintu byabaye mbere y'uko tujya gusinya amasezerano, na nyuma yaho bigakomeza bikavamo ibyabaye muri Uvira, n'ibihumbi n'ibihumbi by'Abarundi bari muri Uvira, bari muri ibyo bice bya za Minembwe, bagiye za Karemi, bagiye za Kindu, bagiye Walikale, bagiye za Kisangani, bafite ibihumbi birenga 20 by'abasirikare. Ukibaza, ariko aba Barundi bangana batya, izi ngabo z'Abarundi zingana zitya zagiye muri Congo, hari chaos iriho, bariho barashaka kwica abantu muri za Minembwe, nako barabishe, birirwa bababombinga na za artillery na drones n'ibintu byose. Aba bantu ku isi birirwa bavuga babahe? Erega abantu baratakambye, habura ubatabara. Ejo bundi izi ntambara zivuyemo, ibyo navugaga muri za Uvira, intambara irahaguruka y'amahanga ngo ni u Rwanda. Ubu u Rwanda tugomba kuba twikoreye uwo muzigo w'ibyo bibazo bibera muri Congo. Ibibazo byacu biri muri Congo, FDLR n'abandi. Babanje kuvuga FDLR ntibaho, FDLR ni bake, ariko mwari mwagera muri mwe ntabwo muzi Mutobo hafi aha? Muzajyeyo murebe Interahamwe bahoze ari n'abasirikare ba kera, kuko baratubwiraga ngo Interahamwe ngo zagiye, ngo ntabwo zikiriho, ngo hasigaye hariho abana babo. None se, anyway, ubwo ntabwo numva neza ikibazo tugomba kwikorera, ariko nibura habura n'uvuga ati: "Reka ntibikoreze bombi." Abantu basinye amasezerano ni babiri, ariko umuzigo ugomba kwikorerwa n'umwe. Ushaka gucisha, gushyira mu gaciro we, nibura uwo muzigo ntuwikoreza abo bombi uko ari babiri, niba umwe waba umubeshyera, umushyiraho ibitari ibye. Ariko nuko bimeze rero, n'ubu biracyari urujya n'uruza, ntabwo birasobanuka, ariko biracyakomeza. Ariko imijugujugu, threats, ibintu byose bivuga ko u Rwanda bagiye kurufata bakarusibanganya ntibigira umubare. Buri munsi, buri munsi, buri munsi, ntabwo nsinzira. Bamwe bahamagara, telefone iraje buri kanya hano, bukira ahandi bukaba burakeye, nkakomeza ku kibazo buri muntu wese azi. Buri muntu wese arakizi, ariko u Rwanda rugomba kwikorera umuzigo. Ariko rero kwikorera umuzigo byo tuzawikorera, ntabwo twabigira. Ariko hari uguhitamo, aho umuntu agera agahitamo. Niyo byombi byaba biri mu rupfu, ushobora no guhitamo uko wapfa. Ariko ibyo bakora, abo babikora, abo bose birirwa bavuga n'ibitari byo, niba bashaka amahoro cyangwa bashaka igisubizo cy'ibibazo dufite muri aka karere. Iyo ukoze ibitari byo, ntabwo bikemura ikibazo, ahubwo bizana ibindi bibazo byiyongereye kuri ibyo bya mbere utakemuye. Icyo uvanamo gusa, nta kindi. Ariko njye nagira ngo turi mu nzira ishaka gukemura ibibazo, kandi ntabwo wakemura ibibazo by'umwe ngo iby'undi ntubikemure, ahubwo undi ukamwikoreza ibibazo by'uwo nguwo washatse kubera ku bye. Erega u Rwanda rwo ntabwo abantu baruremye, ntabwo u Rwanda rwaremwe n'abantu. Urwaremye u Rwanda, icyaremye u Rwanda nicyo cyaremye isi yose. Ntabwo icyaremye isi yose cyageze aho ngo gifate abantu bamwe ngo kibabwire ngo nimujye kuturemera u Rwanda. Oya, natwe turashaka kuba baremwe na cya kindi cyaremye isi yose. Ntabwo byakunda. Ariko hejuru ya byose turashaka amahoro, turifuza amahoro, tuzayaharanira. Kandi ushaka amahoro yitegura n'ibindi bitari amahoro. Ni uguhora yitegura ibitari amahoro. Iyo byaje atari byo washakaga, wabigenza ute? Ushyiraho uburyo wahangana nabyo kugeza igihe amahoro azabonekera. Ariko buri muntu wese ufite umugabane we w'ibibazo agomba gusubiza. Ari DRC ifite umugabane wayo w'ibibazo bagomba gusubiza, ari Uburundi bufite umugabane wabo bagomba gusubiza, natwe ubwacu tuzajya tubazwa umugabane w'ibibazo byacu tugomba gusubiza. Ntitukabazwe umugabane w'abandi, ibyo bagomba gusubiza. Muri make rero, nagira ngo ndangirize aha, ariko nagira ngo mbifurize kurangiza uyu mwaka neza no kuzatangira umushya neza. Dukomeze no muri ibyo bibazo byose, tuzagera aho tubona amahoro.